ariko man leta nayo ikavuga ngo tubyara badushoboye kurera ubusubu nk'ababyaye badashoboye kurera ubu yibategeka iki reba nk'uyu mwana arasinzi ubusinzi arayamuriye nyina yirirwa se rera gura mu gitondo akagenda avuga amagambo akamutaho agira n'urufunguruzo cyangwa umusekirite ariko reka nze mwegere ndebe ibyo Mama shenge ampuchuri yo reba uje kireba yo nako kirasinzire do kiba kitayeho nibikunda akubi bisuza ubukimaze gusura ndaki oh no nana none sura kangutse nako kwasinziriraga bari babuza kuryama nda n'icyo kigingo burinde wabahaye uburenganzira bwo kuza nk'ukomangira umuntu kugirwa iwe yari kwirotera kwirotera ikiryo ukabunashira petora bingabura ibiryo nari ngiye kwinjira ko gisogoza amahoro ubundi no guta uzukangura abantu nta burenganzira baguhora oh my god umuntu mu bitutsi kandi gusubirayo ntabwo byakunda ikiryo kiryoshye bamera agiye kuzana n'urakimuha mu gihe shaka ko bavuze ukuri umutinda rotarya Tata kanga twakumvisha ahubwo se wowe amaye nawe wamboneye ngo nyoko nana kuboneye sha uzanageze yahereye ku rugo rwa mbere avuga amakuru nako yari boraga arasa makuru urwa kabiri urwa gatatu urwa kane ahubwo ngicyo nibaza mwamutoreye amakuru cyane umunyamakuru w'umudugu Ega mama mwamwishizemo mbona ko za turagiye mu nama z'abayobozi gagira umuntu Rwanda kubona ufite umwoyo ntago ari umuntu ufite uretse nanjye n'inkura ntago muzanye nzabereka icyo kubyara umuhungu icyari cyo sha ko bisa gusa va nimba rugenda none se gasi ikikubirakariye ntago mvuze ko mama wawe agira umuntu ahubwo agira amagambo ubundi hajya agenda akavuga make akaza akagutekera ukarya uzi ukuntu usanze uri gusinzira uri gusuragura imihanda yose n'uri ruguru iriya narabyumva se yajya agerageza kwera ababona uzabahuye ese ubundi yagukingira oh no kamve mbere vuba vuba ubundi uracyakora ikintu hano hagaze ni kwasu cyane kwa nyoko hangana ni mu rugo mama yanyingira natanyingira ntabwo bikura ngo avuve imbere aho ngaho ubundi ugenda ko gisa gusa ubundi wowe urabaza iki kandi ubanga afite umunwa wowe ni amagambo ugira aha gasiki uvuze ko nyirugo yapfuye ntabwo bari buba bamwishe aha reka nigendere bavuga ibigoramye umuhoro karakara Oh my god. Hakuri nabyeye maze gukabya rwose. Hano hose ngenda numva mama afite gafite umunwa amagambo iki imaze kurenga intera. Nanye mama ikintu giye kumuhimisha. Giye kujya mu minima yose y'abaturage. Uko nawe agenda ruburira rwo kundi agenda avuga vuzwa arondogora. Tuzi kare ka abanyarwanda bavuga. Nanye giye kugera muri buri murima ngenda cukuramo ikijumbi kijumba. Nzira aba yanyikishije nawe bagenda bamuteze garwa. Tuzira ko ari bubyishura maze ndara ayo magambo yiwe nimba rero ari bumuha amafaranga. Nanye ndaje ngenda mbicuku. Ngenda niyakenyera. Nshaka ndwara inzoka. Kanjende kabanza kuri uyu murimo unyegereye ubundi kitranye cyo kiranyanga kanze nyive Things are they wide biravuba inkwe naho nabana hagenda nkicarayo nshobora guhurira n'abantu bafite agacupa bakansomya nyamara kuko icyaka nacyo kimereye nabi akumana inkwe zarabuze pe umuntu ajya mu ishyamba agatoragura ariko rero izi nkwe mba nazigwije kare pe nanjye igihe naviriye mu rugo saa kumi n'ebyiri manza guca ahantu ngenda ndondogora ibintu byo kugenda mvuga avuga nabyo nshatse nazabyihana ni ukuri none umugabo umwuka arawumaramo naramukaje yesu we umwana wanjye ubu arasinzirira ku muryango ubwiza bwawe ni intangarugero ukuntu ureba ukuntu uteye ukuntu useka uri intangarugero
Yesu we. Icyaka kimereye nabi no kuri kw'Imana. So abanza nkaca gukabari nkasogongera aho koko. Se nabona umuntu usomya we. Ngiye kwa shuti yangiri. Oya ariko umugabo yankubita nabo nyurayo. Baguha firme zirenze nanda se kirurenze kuri management henze nzenzenzenzenze nzanirirwe tara maze nange muri ke mwiriwe mwiriwe ese burya sigiye umugabo w'umwana ariko mano no mugabo yaragowe Yesu we Najyaga numva bavuga ngo umugabo nawe uruguhetse umwana nkagira ngo baramubeshyera mbonye inkuru ndi bukwiza umudugudu noneho ejo nzahera saa 11 ngenda nicara kuri buri rugo kuri buri rugo ngenda babwira makuru nkuye hano Yesu mbega umugabo wagwa wewe reka ngende mwivugishweho mwerewe ndababa agiye bakanda ndababa bagiye nde mwerewe wamute kire guboshye Ubwo se kuntutse nkukiki ese nirwa mboshye ndi ihene ariko mana yanjye ntabwo nabizi kuvuga nabi pe se umugore yagusigiye umwana bebe ariko umwana mwiza era ku mwana umubonye murajya ngo ubone ibyigenda uvuga he mana we umwana wanjye se ajya ngo ugende uvuma uvuga ibiki bajyaga bambwira ko mwabiye umwana w'inzobe nari ntaramureba Abaye bakunanere rero kubarera uje kureba uwanje. Njewe nefashe umwanzu wo kurera abanje. Nimba babawe barakunani. Ntukaze ureba abana babandi. Urabana ibishoro umuntu aba yaramutaye. Ariko ndisigasana mama wako. Sana nyina wako. Wowe si wako musura mure. Ariko mama ndisigafite n'imisatsi y'irende. Umeze umugenzure. Yarakarafirije. Oh my god. Atamiyobore. Ubu arajyangaho nibyo kugenda avuga. Mwana. Mwana. Naga kwitayeho mwihorere. Papa yaguhaye igikoma. Bagire ngo wawe rero akimo. Uko kari kwisekesha. Gasekere muri bote. Ako disuvuze bote. Mita nibuka izo papa gasekere yasize ngo nze gufura. Kuva mu gitondo zisiga. Nagiye njya gushakisha inkwi mana nyagasani kugira ngo uzabone inkwi muri ziriya shyamba mana nukuruha nukuruha neza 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 ukaza neza neza wahindutse nk'igumba karire mu igunira apo disuvuze igunira mpita niboka ejo bundi nagiye ku mana ndi mu muhanda papa ya kidede ndagiye njya kuna mboni ihene bayishyize mu igunira iri kunyandeba ngo me buri hose bari bagiye kuyibaga kandi banyu mukunda igumba nuko kwimbere mada Nimba uja gutesha umutwe mu rugo rwanjye nimba madamu wanjye nawe uharukaza kunesha umutwe ura kumenyera buriya nawe bagina na Yesu hano gero rwagwahe kuno tumye umwana wanjye nari ubu ngo buramuho icyo ntabwo ari buri imbura mu kwa babaje gutesha Sawa nanjye shaka uzasabye bagira bajya baza nkudihe Ugo se uzagira umunwa kugeza ryari Bene bashoyize ibi. Aho iki kintu cyabaye? Ako mama gasiki wabaye. Nabaye nase guhora zunsita. Bera mu gitondo ugenda umwana ari hariya narasuragura ibi ibaza gusinzira ku manywa nawe. Yasize se yasuza we nta mwo ifite. Kandi sonderwa ngo ngoma arasuragura. Yasuraguye se niba ashonje wari bumugaburi cyangwa niba arwaye wari bumujyane mu bitaro. Ubuso mwanyu uta wirirwa ujye uzerera mu buri rugo ugenda uvuga amakuru. Nagwa. Ariko aba bantu baranzi iki? Kandi sonje. Nakoze. It was at this moment. Umwana wanjye aryamye hariya. Mwana se niba haryamye sinari. Araryamye umwana inzara yamwishuwe muri iri kugendagenda n'ubu bukwe. Nazi kukubitisha. Ibyombara ntibyogeje. Umwana wanjye nta kumutekera. Maze icyumweru cyose ntarya. Mva gukaza inzara iki. Shari uzi kuba ni umwe mu ishyamba. Ngiye kugukubita. Mungu wangu. Oh my God. Mwana se ubu yaba. Mama ni mama mvuga gasaza ngo ni papa ubaye umukoro mama ni mama nawe wamusimbura yaje kumukoro yamaze abyamugo nahita mukocora
Urije navuga.